Ibyo ntabwo wabimbwira kuko ari wowe mfatanye telefone yanjye. Zana hano mbanze nyibike n'undi munsi ntuzongere. Uko byatangiye. Uriya mukobwa twaheranye kuva kera, nubwo yego ni indaya, ariko ngenda Urashize. byemera. Noneho. Oya pe, ntabwo naho ubu kuva kera na hose uriya mukobwa yari inshuti ya mfatira uwo mugabo telefone, mfatira uwo mugabo. Sasa huyu Ubaciye hasera ni ahangaha se? Iwacu. Mwana nyagasani, telefone yanjye ukuntu ari ikintu nshyashya koko nshasha. Urashize noneho. Ko ufite akaburo ndi kugurisha? Ubizi ko utase ko nshaka bora yo kugurisha. Shane, gura make yagira vava nigendere. Itonde, njye ngenda gake, ntabwo ngendana n'ibyihuta. Shayigure cyangwa nigendere. Ubundi se mbere na mbere uri kuva aho ugiye ko mbona uje wiruka unkubita inkubara, ubundi urashaka iki? Shayi, phone nyishakamo make, 7000 byonyine. 7 urayibye? Iyi phone nta kuntu wanca 7 utayibye. Ukuntu uje wiruka si umuntu yambuye? Vugisha ukuri. Yego ndayibye, uje umuntu hari haruguru. Wowe nta kibazo, mpa make yitwaye. Ntago nabyizera, dushobora guhura akayimbona arakamfata. Shanyeri 500 nigende, dore inzara yananyishe. Ko naribireka nyaguha ufite code se? Ariko phone iri mu rugo, wowe nuyashyira uranyereka SMS narira. Ngambwira code yanjye shyire. 879398. Amazina ndi kubona ari Kamasa, siyo? Urashize noneho. Umugabo uciye phone, umva mugabo, akagabo gaciyeho karimo kugenda kirukanka, wewe nawe ubonye. Imana yo mu ijuru nimba bari imfashe umbwire ko umuntu ndi kubona atari ibyo ni kwa mugabo so n'ibyo phone ari haruguru. Mva se akarengane, uratwitiranyije. Ndakwetera. Phone idafite nyirayo ko ari iyi ngiyi, ubona ari ngiyi ifite. Dafite nyirayo, ubwo bivuze ko naherekanye nkubita swata. Ahubwo wowe gute, ni gute phone yanjye yakugeza mu biganza byawe? Oya, ni uyu muniga uje ambwira ngo ashaka kuyigurisha, ariko we mfata mu Oya, ntabwo ari njye yimpaye. Urabivuga utararya n'imigeri. Fata ibyawe, ni wowe yimpaye. Ahubwo ndabafatana mwese. Ari ibyanjye, apfa kuba ariwe bayisanganye, ibyo bikubarweho. Ah, ya wivuga nkumbaza, ahubwo wajya usigaye umbwira ukuntu ufata phone y'injurano. Ibyo ntabwo wabimbwira pfa kuba ari wowe mfatanye telefone yanjye. Zana hano mbanze nyibike n'undi munsi ntuzongere.